umunsi ntazibagirwa. Namanutse hepfo gato, ubwo bwari busa nk'ubwahumanye, ndakomeza ngira ahantu hari urusengero ninjiramo, ariko mu by'ukuri sinari ngiye gusenga, ahubwo yari gahunda yo kubona aho nirarira bugacya ngakomeza. Ubwo mpageze narinjiye kiri igikapu hasi ndicara nubika umutwe nk'uri gusenga ndasinzira, dore ko nari maze iminsi ndasinzira. Nakangutse sinzunkozeho, ndebye mbona abantu bose batashye hasigayemo njyewe, mpita mpaguruka mfata igikapu ndasohoka nkomeza kugenda. Umunsi wose niriwe nzenguruka, ubwo ngira ahantu haberaga umupira ndicara nanjye ndareba, ariko mu by'ukuri umutima n'ubwenge byari biri kure. Sinzi ukuntu natekereje ngira kure, numva igitekerezo cyo kuzunguza utwenda nari mfite mu gikapu Sandra yari yaranguriye, nkabona udufaranga two kwirwanaho. Ubwo nahise mfungura igikapu nkuramo amapantaro abiri n'udupira, mpagarara aho hafi abantu bakajya bancaho ari nako bitegereza, ariko ntihagire numbaza. Bose bashize ku kibuga nta numbajije, nsubiza mu gikapu ndagenda. Ubwo bwari bwije, nanone nsubira hahandi ku rusengero bararaga basenga, ariko murabizi icyatumaga njyayo kwari ukugira ngo mbone aho ndara, ne kurara ku muhanda. Ubwo nkigerayo nakomeje kubika umutwe ngo nsinzire, ariko biranga, nanjye nigana baririmba ciduka ndi guhimbaza. Bwarinze bucya numva nabikunze, mfata igikapu ndasohoka. Ngeze ku muhanda nongera gufata twa dupantaro tubiri n'udupira, mpagarara aho hafi. Ubwo hashize akanya, umusore wari unyuze aho yitegereza imyenda nari mfite, araza afata ipantaro imwe arayitegereza. Uwo musore: ino pantaro nangahe se shapeti? Njyewe: ni amafaranga 300 bose. Umusore: uu, 300 se ino pantaro irakamwa? Njyewe: oya bose, ariko ni orijinali rwose. Umusore: keretse nuzi impare ebyiri nkazigurira petit frere nkaguha 300. Ubwo nahise nibuka ko Sandra buri pantaro yayiguze 10,000, numva nongeye kubabara bandamubwiye. Njyewe: oya bose, zose basi mpa amafaranga 500. Umusore: bine ntuyarya? Njyewe: oya bose, uzuza inoti imwe ya 5 kabisa ugurire petit frere wawe. Umusore: nuko mbonye ari twiza, naho ubundi nako pfa gufata sha. Njyewe: murakoze bose. Ubwo numvise nishimye cyane, mpita njya mu karesitora kari hepfo gato mfata ibiryo bya 300, ndangije ndasohoka. Ubundi ndeba utundi twenda mfata mu ntoki ntangira kuzenguruka. Uwo munsi bwije ngurishije n'udupira tubiri bampa 300, nongera kuri ya mafaranga 470 nari nsigaranye aba 270. Bwari bwije subira hahandi ku rusengero kuko basengaga buri gihe. Njya kurarayo, dore ko numvaga noneho ntagiye gusinzira, ahubwo numvaga ngiye imbere y'Imana nk'uko nari maze kubimenyera. Mu gitondo kwari ukujya kuzunguza utwenda nari mfite nanone. Uwo munsi noneho naratunguwe kuko nasigaranye utwenda nka tubiri gusa, ndetse n'amafaranga 1,600 yose. Mpita njya ahantu hamwe bafunguraga amabaro y'imyenda, nanjye njya gutoranya ntanga amafaranga nari nakuyemo yose. Ubundi bampa amapantaro nk'6 n'udupira nk'5 kuko yari imyenda iciriritse. Kira mu gikapu, ubundi nigira ku rusengero mu gitondo nkomeza akazi. Aho noneho nari maze kumenya gutereta abakiriya cyane, mbega muri make nari maze kumenyera akazi. Usibye ko nagiraga aho nkananirwa nkagwa gacuho, ariko nageragezaga gushaka akanyungu gake ngo ndebe ko wenda narya rimwe ku munsi. Ubwo nakomeje kugerageza uko nshoboye, umunsi umwe numva kujya gucururiza Nyabugogo binjemo. Pandamanutse ngezeyo nkuramo imyenda ntangira gukatakata. Sinari namenye ko abanyeshuri batangiye kuko nasaga nk'uwabyikuyemo. Ubwo ngakomeza kubitegereza, numvise ntangiye kujya kure, mba ndahindukiye ngwira umusore umwe
abaransunitse. Ibyo nari mfite byose birandagara. Ntangira gutoragura, nubuye amaso ngo nsabe imbabazi uwo twakubitanye amaso, ntungurwa no gusanga ari James. James, ye? Oh my God, Brian, ni wowe? I'm sorry, bro. Njyewe. James, ni njyewe, bro. James, none se kuri hano koko? Njyewe, sha, nyine, nuko byagenze pe. James, bro, nyine, naje iwanyu, bambwira ko ngutakihaba, ndetse banyima n'amakuru y'aho wagiye, bro, kukubona hano bimbereye ikindi kibazo. Njyewe, bro, nta kundi, gusa ni ubuhamya bukomeye. James, none se kuzunguza imyenda, ubu kwiga byararangiye, warabyibagiwe? Njyewe, nyine, nta kundi, ubu ni bwo buzima ntangiye. James, none se uri kuba hehe? Njyewe, bro, ujya ku ishuri buriya tuzongera. James, none se waje tukajyana ko ndi kumwe na papa ari unjyanye tukamubwira uko bimeze ko nzi ko yagira icyo akora? Ubwo nahise ntekereza byinshi, subiza amaso inyuma mpita mubwira. Njyewe, bro, ihangane ujye kwiga, Imana nibishaka tuzongera, kandi uzashyiremo ko haje uzajya uzirikana aho nsize. James yahise akora mu mufuka amfumbatiza ikintu. James, rero wihangane kandi humura, ndahari, nizere ko gifite akanimero kanjye, njyanye telefone ku ishuri. Ubwo nahise muherekeza, tugeze mu nzira hari uwantangiye ashaka ipantaro. James, dutandukana dutyo, ngira amahirwe uwo muntu ahita angurira. Amaze kugenda narebye bya bindi James yampaye, nsanga ni 15,000. Numvise ntunguwe cyane, byarandenze. Muri make, ikintu cyanjemo bwa mbere ni ugushaka akazu nabamo, ariko nabyo nkumva bitavamo, kuko n'ubundi hari byinshi ntari kubona. Mpita mbyirengagiza nkomeza kuzunguza utwenda. Iminsi yari icumye, ari nako noneho ngenda menyera akazi neza. Twa dufaranga James yari yampaye naranguyemo utundi twenda, ku buryo nari ntangiye kujya mbika amafaranga 25,000. Ubwo hari ku mugoroba umwe, ngiye kurara hahandi ku rusengero, nsanga harafunze. Mbajije, bambwira ko urusengero rutagikora. Oh la la. Ubwo nicaraho hafi nubika umutwe, ntangira gutekereza ukuntu nzakomeza kubaho muri ubwo buzima. Numva nongeye gutekereza kwiga. Ubwo natekereje uko byagenda, bamfasha umwanzuro ko najya ku ishuri, basi niyo nakwiga igihembwe kimwe, ariko umutima ukaruhuka. Ubwo nibwo napanze kujya ku kigo bari bampaye, nubwo hari hashize igihe abandi batangiye. Mu gitondo nta kindi kwari ukujya mu Ruhango, ndiyaranja nshyiramo agakweto nari naranze kugurisha n'utwenda tumwe nari nararanguye, njya Nyabugogo mfata tike yo mu Ruhango, mba nicaye mu modoka ndatuza, irahaguruka ndagenda. Ubwo nageze ku kigo bari bampaye hahandi n'ubundi James yarari, mwibuke ko bari baduhaye ikigo kimwe usibye section. Mpageze ninjiramo, abambonaga bose bagatungurwa, bakaza kureba umunyeshuri uje kwiga nyuma y'abandi. Ubwo narakomeje ngera kuri direction, nsanga directeur ntawuhari, nicaraho hafi ngo mutegereze. Hashize nk'isaha mbona undi mugabo wagaragaraga nk'umuyobozi araje abarambajije. Uwo mugabo, niko sha, none se nawe uje kwiga? Njyewe, yego nje kwiga. We, ubu ko watinze se? Njyewe, nagize utubazo dutandukanye, muranyihanganira. We, sinzi rwose niba umwanya wawe ugihari. Ufite lettre ya orientation yawe se? Njyewe, yego ndayifite. We, zana turebe se. Ubwo nahise nkora muri bage mohereza ibaruwa bari barampaye inzana kwiga aho ngaho. Nagize amahirwe sinari narayitaye, maze kuyimuhereza ahita ambwira. We, ubusanzwe iyo umunyeshuri aje yarakererewe azana n'umubyeyi agasobanura impamvu, none wowe uje imbokoboko, urasubirayo rero uzana umubyeyi cyangwa ukurera? Njyewe, mumbabarire n'ukuri nanjye singe rwose nagize ibibazo. Directeur, zana nimero z'iwanyu mbahamagare. Njyewe, ntabo ngira mwihangane. We, ubu nta babyeyi ugira? Njyewe, oya ntabo. We, none se nta n'ukurera? Njyewe, ntawe. We, yampaye inka, none se urabona uziga gutemwa? Njyewe, nzagerageza uko nshoboye n'Imana izamfasha. We,
ngaho ngwino muri biro umbwire neza. Ubwo yahise afungura direction mpitamenya ko ari directeur, tugezemo ndicara. We none se sha ngo bari baguhaye kwiga construction? Ngewe yego. We none se ufite ibikoresho? Ngewe nimunyemerera kwiga nzajya mbishaka buhoro buhoro. We none se uzanya amafaranga y'ishuri? Ngewe nzanye make. We angahe subwo? Ngewe 2020. We eh ubuse koko wa mwana we ubu wowe uziga gute? Ubwo naracecetse ndatuza, nawe ariyumvira hashize akanya abarambwiye. We rero usanze imyanya yo kuba mu kigo yararangiye, abandi bari kuza nyuma bari kujya kuba hanze. Ubwo rero nubwo ntumva uburyo uziga, nubwo wakwiga uzajya uba hanze y'ikigo wicumbikire. Ngewe yego murakoze. We ngaho jya gutanga imyirondoro, utange nayo mafaranga make yawe, ubundi wishyure na uniforme, byose urarubirangije ejo uzatangire kwiga. Ngewe yego murakoze. Ubwo narasohotse, ngeze ku muryango nsanga James yicaye ku muryango yambaye uniforme nyine ubona yaramenyereye ikigo, ahita mpobera. James: Brian bro, none suraje? Nkubonye winjira hano mpita nza kugutegereza. Ngewe: ndaje bro, ariko sinzi tu. James: bakwemereye se? Ngewe: yego bro, ariko ubu ngiye kuba hanze y'ikigo. James: none se uburabaho gute? Ngewe: ntakunda, ariko uko biri kose ndagirageza nibura niga ukwezi kumwe. James: banze ujye kwa animateri nuva yuransanga hano. Ubwo nahise njya muri biro ya animateri, banyaka ibyo nagombaga gutanga byose, ubundi bambwira kuba ngiye muri class. Ndasohoka nsanga James ari kumwe n'abandi basore babiri, ndabasuhuza. James: uyu mu bro wanjye yitwa Brian yaratinze, none bamuhaye externe, mumufashe mube mubanye, wenda mu gihe tugishaka inzu. Ubwo nagize amahirwe ya mbere, abo basore bahita bemera batazuyaje. Ubwo bahita banjyana kunyereka aho class nari gutangira kwigamo yariri, bambwira ko baza kuza kundeba amasaha yo gutahageza. Ubwo ku yindi nshuro nanone nishimira kongera kwicara ku ntebe y'ishuri. Uwo munsi ibyo nasanze biga nabaga nsa n'ureba filime, kuko ntari nakagira muri mood yo kwiga neza, kubera ko nanone bari baransize, byarangoye guhita njyana nabo. Ubwo amasaha yo kujya kurya yageze, ba James bantegereje hanze tujya muri refectoire, kuko saa sita nari nemerewe kurya mu kigo. Ubwo twahise tuzamuka, tugezeyo bampa table yo kuriraho, ngira amahirwe mpurirayo n'abandi bana bari bamaze iminsi nk'ibiri baje, turisungana turarya. Turangije ndasohoka mba ndi kumwe na James na ba basore babiri Jules na Patty, twari butahane. Igihe cyo gusubira class kigeze, nasubiyeyo ariko umwarimu waruje kwigisha ahita nsohora, kuko nta uniforme nari nambaye. Bangiye kwiyicarira ku kibuga cya basket. Saa 11 zigeze njya kureba ba James, tujya gufata bag kwa animateri dusezera James turataha. Hari hafi cyane y'ikigo, ntitwatinze mu nzira. Tugezeyo Jules na Patty bari abana beza, baranyakiriye mbafasha guteka turarya, ubundi dutangira kwiganirira, bambwira uburyo ikigo kimeze. Bigeze mu masaha kuze y'ijoro turasinzira, ubwo mu gitondo kwari ukujya ku ishuri. Bantiza uniforme ndambara, mfata amakayi make nari narasigaranye muri tronc commun twerekeza ku ishuri. Twagezeyo twanazindutse cyane, mbanza kujya kureba James. Nasanze nawe aribwo akiva muri dortoire, ahita njyana muri kantine twicara mu kumba ko hirya, ahantu hatari umuntu n'umwe, dutangira kwiganirira. James: none se man Brian, kuza hano byaje bite? Ngewe: kabisa nanjye sindabyiyumvisha neza, gusa buriya kuri ngewe niyo nakwiga igihembwe kimwe nakumva umutima utuje tu. James: humura bro, ahubwo se buriya wakuye he uniforme? Ngewe: Jules na Patty bantije tu. James: mfite uniforme eshatu ndumva naguhimwe. Ngewe: eh ngize amahirwe, ahubwo ndashaka aho kuba mu dufaranga duke nari nsigaranye, harimo na twa tundi wampaye. Ikibazo mfite ni matela n'utundi dukoresho nakenera.
James bro, komeza usenge. Nari navuganye na papa mubwira ko bansabye andi mafaranga nshaka ko yayampa akaba ariyo dukoresha ubuzima bugakomeza. Njyewe none se bro, urumva ubeshye papa wawe kubera njyewe akaguha amafaranga twebwe twabigiramo amahirwe? James oya, papa nta byinshi agira mfa kuba namubwiye rwose. Humura kandi nanjye nuko nabanje kubitekerezaho. Njyewe bro, uko byagenda kose ubyitwaremo neza, sinshaka ko umubyeyi wawe agutakariza icyizere kubera njye. James humura, papa aranyizera. Ubwo tukiri aho sinzi uwahamagaye James kuri telefone, yunama munsi y'ameza aritaba, barangije ahita nkora mu ntoki. James bro, uzanye amahirwe tu. Papa yise yemera ngo aranyoherereza amafaranga nimugoroba. Njyewe ye bro, sinabona uko ngushimira kabisa, gusa urakoze cyane. James ishimwe ryawe ni ukuzabona urangije tu. Njyewe bro, biri kure ariko. James tuzarurwana, nta rugamba ruba ruto. Kuba wafashe icyemezo ukaza kandi nta kintu na kimwe ufite, wasanga Imana izi uko bizagenda. Ubwo bahise basonera kujya muri etude, duhita dusohoka. James ajya muri klase ye, nanjye njya mu yanjye, nakuhaje nyinshi. Sinarambiwe ahubwo numvaga nta mwanya na muto twahagarara. Saa sita zageze vuba tujya kurya. Tuvuyeyo njye na James Pati na Jule tujya ku kibuga cya basket tuba twiganirira. Amasaha yo gusubira muri klase aragera duhita twinjira. Nimugoroba twavuye muri klase nsanga James afite uruhushya rwo gusohoka, duhita dutahana. Tugeze hahandi twabaga, njye na ba Pati nkuramo iniforme ubundi njyana na James mu mujyi mu Ruhango, anyura kuri Mobile Money abikuza amafaranga ntamenye neza, ubundi tujya gushaka inzu hafi y'ikigo. Ubwo Jules yatubwiye ko hari inzu bari baharabonye ariko bagasanga ari nini kandi iri mu gasantre kari hafi y'ikigo, kandi batarashakaga kuba muri santre. Ubwo duhita tujya kuyireba dusanga itanahenze cyane. Yari inzu isa nkaho bacururizagamo, ifite n'icyumba ndetse na stock. Tubajije baduca amafaranga 15,000 ariko dukomeza kwinginga bemera 10,000. Duhita twishyura. Tumaze kwishyura duhita tujya kugura utundi tuntu keretse matela bajile bari banyemereye kuko bari bamaze iminsi baguza indi nini. Tuvuye kugura udusahani n'udusafuriya n'ibindi, James aradusezera ahita asubira mu kigo, ba Pati baranyimura. Ubwo ntangira kubaho ubuzima bwa ghetto. Mu gitondo nkajya ku ishuri nkirirwayo, navayo rimwe ngaca kwa ba Jules ngatangiye kuryama, cyangwa rimwe na rimwe James akahansanga iyo yabonaga uko asohoka. Ubwo nakomeje gutekereza, nakwitegereza inzu nabagamo nkabona ari nini cyane. Numva sinzi ibitekerezo binjemo byo kuba nacururizamo, ariko kuko nari mfite udufaranga tutageze no ku 800 kandi naragombaga kwishyura minerivari yose ndetse nkanajya mfatanya na James kwishyura inzu, nubwo ntacyo byari bimutwaye ariko nanone mu buzima ni ngombwa gufatanya. Ubwo numva ngize imbaraga zo kuba nashaka minerivari uko byagenda kose. Natekereje ikintu najya nkora mu gitondo ndetse na nimugoroba ntashye. Ibitekerezo bihuriza ku kuba nagira ka kantine gato k'icyayi n'amata n'amandazi, birumvikana ntibyagomberaga amafaranga menshi cyane. Ubwo icyari gisigaye kwari ukubibwira James akampa ibitekerezo bindi. Ubwo nimugoroba basoneye gutaha, nasohokanye na James mu kigo asa n'ugiye muri siporo nk'uko yajyaga bigenza, duhita twijyanira muri ghetto tuba twiganirira, ari nabwo namubwiye igitekerezo nari mfite ndetse ahita byakira neza, dufatanya no gukora urutonde rw'ibyo twakenera. Tubirangije tureba amafaranga twari dusigaranye, dusanga birahura neza n'amafaranga 20,000 nzana ya yandi 800 nari nsigaranye imbere n'inyuma, na James azanayo yari afite ako kanya. Duhita duhanagura intebe zari zirimo, dukora n'isuku aho hose. Turangije James acaho asubira mu kigo, nanjye ndateka ndarya ubundi ndaryama. Mu gitondo nazindukiye ku muhanda ahantu nacaga njya ku ishuri, hari hari agasoko ngura utwangombwa twari twanditse njye na James, ndagaruka
mu kuza ngira amahirwe mpura n'umusore wari uhetse amata ku igare, ndamuhagarika musaba ko bishobotse yazajya nzanira mu gitondo na nimugoroba. Ntiyandushya ahita yemera. Ndakomeza ngeze aho nitaga mu rugo icyo gihe, nditegura njya ku ishuri, ariko habuze gato nari nkerewe. Saa sita nk'ibisanzwe nabaga ndi kumwe na James, Jules na Patty. Tujya kurya, tuvuyeyo tujya kuri basketball tuba tuganira. James mubwira ko nimugoroba ari ugutangira akazi. James arabyishimira cyane. James: umva Patty, nawe Jules, twatangiye business kwa Brian Mann. Niteguye mutese? Jules: eh, na kabaris. Patty: eh, turabimenaho amazi tu. Njye: Jules, ntabwo ari akabari bro, ni kantine tu. Ndashaka kuzajya mbatekera icyayi nkabaha n'amandazi ya kalite. Jules: man, nyamara uno mwana afungutse mu bitekerezo, hari ahantu wajya ubona abakire. Patty: eh, nzaguhombya ahubwo njyewe. Twese twasekiye rimwe, ariko wabonaga uretse blague zabo bari badushyigikiye. Bidatinze amasaha yo gutaha yarageze, tuba dutahanye na ba Jules ngo bajye kumfasha gutaha kantine, ngo kuko James atari buboneke. Ubwo twageze hahandi nabaga nsanga wa musore w'amata yahantanze arayampa, ubundi ndakingura ntuma ba Patty kundangurira amandazi n'isukari. Cana imbabura, nteka icyayi. Hashize akanya mbona ba Jules bazanye n'undi musore, bambwira ko aje kuhareba ngo azajya nzanira buri gitondo amandazi. Numva ndabikunze. Ubwo abantu bakomeje baza kureba aho hantu hashya, bakongera bakagenda. Muri ako kanya icyayi kiba kirahiye, ba Patty nibo banyoye icya mbere, barya n'amandazi, nanjye barangurira, ubundi barishyura kantine itangira ityo. Uwo munsi nta bakiriya benshi nabonye, gusa naraye ncuruje 1,200. Numva ndishimye kabisa, nkomeza gusenga Imana ngo izadufashe. Ubwo byageze nka saa tatu merekeza ba Patty, ubundi ndagaruka ndaryama. Mu gitondo naramutse ntetse icyayi. Saa 11:30 za mu gitondo zagiraga natangiye gukora, ngacungana n'isaha ku buryo saa 2 nabaga nicaye muri class. Ubwo iminsi yari icumye, abantu barahamenya, cyane cyane abanyeshuri, ngo bazaga kureba Brian umunyeshuri ucuruza icyayi muri centre. Njye nkabigiriramo amahirwe yo kubona abakiriya. Nakomeje kugira ibyishimo. Ubwo natangiye kujya ncuruza cyane nk'5,000 ku munsi, nabara nk'inyungu nkabona ni nk'2, nkumva birimo neza. Rimwe byarantunguraga nkanayarenza, nkumva ko haje ziriyongeye. Ukwezi kwashize nishyuye inzu, ndetse byageze mu gihembwe hagati narishyuye na minerivare yose nari nsigaje. Nta cyadushimishaga njye na James nk'icyo. Ubwo igihe cya examen cyarageze turazikora, tuzirangije noneho nkajya nkura umunsi wose. James nawe yakura uruhushya ko atashye, yiyizira hahandi nabaga, tukajya twibanira. Aho ho numvaga nuzuye impande zose, kuko twirirwaga muri story nyinshi cyane, ndetse iyo Jules na Patty bazaga byabaga ari akarusho, noneho ntitwaryamaga. Igihembwe cyagize gitya kiba kirarangiye, tujya gufata bilete. Bamaze kuziduha dusanga twatsinze, ariko njye ntibyare cyane kuko nari nagize nka 60% gutyo niba nibuka neza, mu gihe nari nk'uwa 25 mu banyeshuri 40. Gusa byaranshimishije kuko nari nakoze uko imbaraga zanjye zingana. Twavuye ku ishuri tujya chez Brian muri centre, twiyicarira ku dutebe hanze ku kabaraza kuko nta bakiri icyo gihe nari mfite. James: bro, none se waretse tukazamuka tukajyana mu rugo i Kigali ko nta kibazo, noneho tukazagaruka hano tuvuye muri vacances tugakomeza? Njyewe: bro, byari byiza. Numvaga nanjye byambera byiza rwose, ariko twaba twirengagije ko igihembwe gitaha hari byinshi dukeneye kandi bizadusaba amafaranga. James: eh, bro, I'm sorry kabisa. Erega buriya mba numva nta gusiga, mba numva nawe waza ukabaho nk'uko mbayeho. Njyewe: ndabyumva, kandi Imana yakwihereye umutima mwiza, humura ndahari kandi nzi ko ntari njyenyine. James: noneho rero reka ngende njye mu rugo. Njyewe: nibyo bro,
uzansuhurize dadi wawe na mami, wabwire ko babyaye umusore w'umwana mwiza. Twese twahise dusekira rimwe. James, ahubwo bro, ngiye kugusigira ka telefone, nzababwira ko nakubiswe akagurisha ubundi bampe akandi tujye tuvugana. Ngiye, ubu ngiye gutunga phone bro. James, yego rwose, ugomba kuyitunga kandi ntunzaneho bya bindi byo kugirira imbabazi papa ko nzaba mubeshye. Emera ugafate nawe ube mwisi tubayemo. James yabivugaga ari nako akuramo SIM card. Ubwo naratekereje gato ariko mbona ibyo James yakoze ari byo byinshi kandi buriya guca intege umutima mwiza si byiza. Buryo umuntu utanga afashwa n'uwakira. Kukuramutse utanze ntubona uwakira uhita ubika kure kandi ugatekereza byinshi. Ubwo nahise ngafata arangije ankora mu kiganza ndakinga mutwaza bag tujya gukatisha tike. Tuvuyeyo tujya kugura SIM card yanjye mubwira ko ndapimanya neza nageri wabo nkamuhamagara. Ubwo imodoka yarayuriye nanjye nsubira chez Brian muri centre ndafungura nkomeza gucuruza. Nimugoroba nka saa moya nibwo nahamagaye James ahita yifata yihuse. Ubanza naramuhamagaye akanze yes. James, Brian ngo bimeze gute se? Ngewe ni sawa kabisa. Wageze mu rugo se? James, sana. Ubu bari kumpa ibisosi n'ibinono ngo narananutse. Ngewe nibyo bro, enjoy. James, ahubwo nibagiwe hari akana k'akanyarwanda kazi k'imico myiza twamenyaniye muri bisi, none nabuze numero yako kuko nta telefone nari mfite. Ngewe bro, uragira ngo kazagende nka kadete se? James, winyibutsa kadete sha, niyo mpamvu nsigaye nitonda. Ngewe ye, James yitonze nge nahita mbishusho. James, ndi kubyiga bro, sinzi niba nzabishobora, ahubwo mukanya mfite gahunda iremera ndaza kukubwira. Ngewe nta kibazo bro, nagira ngo nkubaze niba wagezeyo turongera. Ubwo guhera uwo munsi koko nishimiye kuvugira kuri telefone, nubwo nari ntunze nimero imwe gusa ya James. Akenshi niwe twavuganaga n'abandi babaga bibeshye numero akaba ari njye bahamagara. Ibihe byakomeje guha ibindi, vakansi irarangira, abanyeshuri bagaruka iwabo, ndavuga ku ishuri. James ubundi tukiga muri Troncome yajyaga azakererewe ariko noneho yari atangiye kujya azakare. Umunsi yajeho yahise ansanga muri centre atungurwa no gusanga kantine yarabaye kantine kuko nari narayongereyemo utuntu kutuji, sambusa n'ibindi. James yarishimye nubwo yajyaga abihisha ariko uwo munsi narabibonye. Ubwo twaricaye turaganira cyane dore ko twari dukumburanye birenze. Twavuga kuri stories ze za Kigali, tukaza mu gasantre, tugakata tugasubira mu bya kera muri Troncome. Mudu yari nziza pe. Ubwo tukiri aho hari umwana w'umukobwa wari wambaye uniforme yo ku kigo cyacu. Ariko nibwo nari mubonye, ubwo James nk'ibisanzwe yari yamurangariye. Uwo mwana arakomeza araza ashyira bag kuri kontwari yari ihari, nanjye ndahaguruka ngo mwakire. Uwo mwana, mufite amata? Ngewe, dufite amata meza, icyayi, ju, amazi, sambusa n'ibindi. Ndakomeza ndavuga nahagaritswe n'uko yasetse cyane, nibaza icyasetse ndakibura. Hashize akanya, we ahwi, none se wabaye umbikiye bag nkaza kugaruka mu kanya? Ngewe nta kibazo kiriya. Ubwo yongeye gusekamo gato ahita asohoka n'ingendo nziza yatumye James ahaguruka akajya guhengereza mu muryango kugeza aho yarengeye. Ngewe ariko bro, kweli nawe uranshimisha. Ubwo kwihangana bikaba biranze rero. James, Brian, uriya mwana mugabiye sine yanjye izajya imukamirwa. Uzi ko igihe yaziye ntigeze mpumbya, namurebye amaso yanga kumuvaho. Ngewe gusa ni mwiza byo, uriya mwana w'umukobwa nta kimana n'ababyeyi be batamuhaye. James, ahubwo Imana ifashe nongere nirebere. Ngewe ndaseka, none se urabona adasize bag hano? James, bro, uziko nataye umurongo.
Ubwo twakomeje kuganira ku mwana Imana yihereye uburanga butangaje waruje kubitsa bag, hashize akanya tubona aragarutse, ahubwo yari anasanze tumuvuga habuze gato. Duhita duceceka, James atangira kwiririmbishwa uturirimbo twa fake. Ubwo uwo mwana w'umukobwa yahise yicara mu nguni hirya, nanjye njya kwakira umukiriya. Njyewe, mwahisemo gufata iki se? We, harya ngo mufite iki? Njyewe, dufite amata meza, icyayi, ji, amandazi, sambusa n'ibindi. Mbona yongeye guseka cyane, ntangira kwireba ngo ndebe ko wenda nahindurije nk'umupira, ariko nsanga nta kibazo. Ubwo uwo mwana w'umukobwa yahise ambwira, we, mana yanjye, nzanira ji baze. Njyewe, n'agasambusa se? We, araseka. Oya, njyewe, none se murafatisha iki? Nako mumbabarire, nari nibagiwe ko mufatisha amaboko. We, araseka. Ariko we, wambabariye ukareka kunseka koko? Njyewe, yo, mwihangane, nako mumbabarire. We, araseka. Nta kibazo, ngaho zana na sambusa eshatu. Ubwo nahise ngira vuba vuba, nzana ji, ndeba n'agasahani nshyiraho sambusa eshatu, ndaza nshyira ku meza. Ubundi nsubiraho nari nicaye njye na James. Hashize akanya tubona arahagurutse azanye ka gasahani kari kariho sambusa. We, mwakire dusangire. Ubwo njye na James twaguye mu kantu turarebana, ubundi buri wese afata kamwe turamushimira, asubiraho yari yicaye. Ubwo hahise haza abandi bakiriya benshi b'abanyeshuri, mva mu byo kwicara ntangira kubakira. Basa nk'aho bagabanutse, wa mwana w'umukobwa wari wambikije bag arahaguruka araza arambwira, we, wakoze cyane, ngaho mpa bag ngende. Njyewe, namwe murakoze, muri abakiriya beza. We, kugira ibyubahiro birenze. Njyewe, sinzi ubanza ariko navutse. We, ni byiza. None se ufite telefone? Njyewe, yego. We, wantije gatozi? Njyewe, nta kibazo. Ubwo nahise muhereza kaga telefone kanjye. Hashize umwanya abarayinsubije, ntungurwa n'uko basi adahamagaye cyangwa ngo yohereze mesaje. We, murakoze. Njyewe, namwe murakoze. Ubwo nahise muhereza bag, akora mu mufuka akuramo akanoti k'igihumbi arampereza, nanjye nari bumusubize 300. Ndunama ngo nshake ibiceri aho mbiboneye, mbimuhereje ansubiza aseka inseko nziza cyane yoroheje irimo n'udusoni duke. We, humura, tuzayaheraho ubutaha. Njyewe, murakoze cyane, nizere ko muhabonye mutazayoba. We, araseka. Ntabwo nzayoba kandi ninyoba nzayoboza. Njyewe, murakoze cyane, ubwo tuzabona mugarutse. Ubwo yahise aheka bag nziza yari afite arasohoka. James nawe arongera ajya kwihera ijisho. Hashize akanya aragaruka. James, bro, mbega umwana we, icyampa akajya ahora aza hano. Njyewe, azaza bro, kandi nizere ko aba muri interna, uzajya umubona buri munsi. Njyewe, James, nzajya ngenda nkanuye byo bro, usibye kubanza yakwishimiye. Njyewe, oya, ubuse nge yanyishimira ate bro? Nawe unzi koko? Ntubizi ko kuva kera ntigeze ngira ayo mahirwe. James, bro, byashoboka, uriya mwana ni mwiza, kandi kwicisha bugufi ashobora kuba bifite isoni zimuri mu maso zo, wasanga nawe abizi ko ari mwiza. Njyewe, ahubwo fatiraho wowe, sibyo bro? James, Brian, tinyuka, erega ntukabe imbohe y'ibyahise ngo wumve kudashoboye. Njyewe, bro, kubinyumvisha erega byakugora, nawe unzi koko? James, hola, ndakumva bro, ariko wenda uzagenda uza gake gake, naho ubundi natekereje uramutse ubonye nka kariya kana keza kuriya byadukuraho igisuzuguriro mu bandi. Njyewe, oya bro, ntugaterwe isoni n'icyo uri cyo, gipfa kuba ari ikigutegurira ejo hazaza heza. James, bro, nkunda kugira inama z'abagabo kuva kera kandi. Njyewe, urakoze kuba ubibona, kandi nawe wabaye umugabo kuva kera. Bro,
kose kuhaje, wenda umunsi umwe tuzaba abagabo tubona abana b'abakobwa nk'abariya, natwe badukunde tugire ibyishimo biva muri ndagukunda James. Ariko ubundi bro, mubazi buriya ntujya wumva ushaka kana k'agakobwa mungana hafi yawe? Njyewe bro, kubyifuza ntibyabora, ariko nawe urabizi ko ntakwirirwa mbitindaho. Ubu icyo nshyize imbere ni ukubaho uko byagenda kose. Naho mbonye unkunda, nubwo byamugora gukundana n'uwiga kumusekera, nabishimira Imana rwose. James, man, umunsi umwe nzishima wabonye akana mureshya kagutwaza imbago y'ubuzima. Njyewe uti tureshya, thanks kunyifuriza ibyiza James. Ahubwo cyagiye nkubwira iby'umwana twahuriye muri bisi dutaha, nibagiwe kuguha raporo. Njyewe ushatse kuvuga ko se James? Wabimenye, ubu mfite girlfriend w'umuziranenge nikuriye muri bisi. Njyewe nuwo hano mu kigo se? James, yego rwose, ahubwo ndamurindiriye nubwo yantengushye bwose. Njyewe Kongs bro, ndishimiye iyo mbonye abakundana. James, urakoze cyane, ahubwo reka njye kwambara uniforme, amasaha yo kujya mu kigaragezo. Ubwo James yahise ajya muri chambre, numva ariyamiri. Njyewe ubaye iki bro? James, bro, chambre yawe ni gutya wayigize se? Njyewe uzi ko nkanze? Nagerageje kuhashyira umucyo ho gato, ariko siko numva mbyifuza. James bro, ndemeye kabisa, ni wowe Brian bavuze koko. Ewana, ni heza cyane. Ubwo tukiri aho, sinzi umuntu wakubise kuri kontwari, nsohoka niruka kuko nari ndi mu cyumba James yari ari kwambariramo uniforme. Ngezeyo nsanga ni umukobwa wambaye uniforme nawe yo ku kigo cyacu. Yari imibiri yombi ariko higanjemo inzobe. Yari yambaye akajipo gato ka uniforme n'agashati keza gateye ipasi, mbese ubona berewe, ndetse ahetse bag ubona ko ari nziza n'udukweto tw'umukara. Muri make uko yasaga n'uko yari ateye nta cyahenze ikindi, yari mwiza pe. Njyewe ni karibu we, ariko hano ubanza mucuruza mutabishaka? Ubwo musiga kantine hano yicuruza mukajya mu byanyu? Njyewe mutwihanganire, hari akantu narebaga gato. We ndumva amafaranga y'abanyeshuri yarabagezemo mutangiye gukira. Bari barambwiye ngo kwa Brian muri centre abantu bose barahahururira ngo haba umunyeshuri ucuruza, kumbi ni wowe? Njyewe ni njyewe rwose. We araseka, aha, ntibintunguye, ndabona waracotse sana, warakubiswe bya bindi bya nyabyo. Reka ucuruze ibyayi ni mu gihe, ubu si icyayi cyawe nta kimwe kikamanuka. Njyewe ariko kiba kiryoshye, mwakwihangana mukumva uko kimeze, kandi niyo mutagikunda amata ya hano aba ari meza, niyo mwakwifatira. We araseka nanone, ibazi nanyoye icyayi cya hano, ariko ubugira ngo ubundi nje hano ntanyuze muri shopping kweli? Nuko nari mpanyuze ngo ndebe ko umuntu twavuganye ko musanga ha nsanga yahageze, naho ibyayi byawe nubura ababinywa ubyinywere cyangwa ubimene. Ubwo nabuze icyo nsubiza uwo mwana w'umukobwa wari ufite byinshi byo kuvuga, ariko kubera ko nari naramaze kwakira uwo ndiwe mu maso y'abandi banyeshuri twiganaga, ndituriza niyicarira ku gatebe mfungura ka gafone mba nikinira game y'inzoka yabagamo. Hashize akanya James ahita asohoka. James, wow babe, bangu kumpobera. Ubwo wa mukobwa yahise yihuta ahobera James, nanjye nirebera ibyiza Imana yahaye abakundana. Hashize akanya bararekurana, James ahita amufata ukuboko baza aho nari nicaye. Ngiye, ni byiza bro. James, Sheri, nawe nashakaga kugupresenta my bro Brian, numva kuri njye ari umuvandimwe. Ubwo Fie yaracecetse, ahubwo ahita yipfumbatisha kabombo ko ku gati yari afite atangira kunyunya, ariko James mbona arahindutse, nanjye nsa n'ubyirengagiza ko nabonye ahindutse. Ubwo abakiriya bahise binjira nigira kubaha, ba James bakomeza kuganira nabo, bigeze aho James aransezera bacaho berekeza mu kigo. Nanjye nsigaraho mu kazi, byageze nka saa tatu ndafunga, nanjye nitegura kuzajya kwiga ejo.
ubwo nashyize amakayi ku murongo na uniforme ndangije ndasenga, ngiye kubona mbona message. Ubwo ku mutima nahise nibaza icyo James agiye kumbwira, kuko ari we wari utunze nomero yanjye. Nanone mba ntekereje ko ari za message za mama zango shyiramo 100 ubone 500. Ndiryamira, hashize akanya agatima karanga nongera gutekereza kuyifungura. Ubwo mba nkanze ku rwego cyane ruba ruvuyemo, njya muri message nsanga ni nomero ntazi, ntangira gusoma vuba vuba. Brian, bite? Nizire ko waruhutse ngo witegure ejo kwiga. Ndabizi kutamenye, ariko humura ndakwibwira kandi umbabarire ko nakwibye nomero. Iki ni igihembwe cya kabiri nize hano. Brian, nakumvaga abandi bana bakuvuga muri dortoir ngo hari umuhungu wiga anacuruza icyayi muri centre kandi ngo atanga icyayi cyinshi. Abenshi bavugaga byinshi kuri wowe, ariko njyewe nkabyibazaho, natashye nkibaza kuri wowe. Brian, ngurihirwa n'icyayi n'amandazi? Ubwo nakomeje kukwibazaho, ndetse sinigeze ntuza mu gihe narindi muri vacances. Numvaga nshaka kumenya Brian ucuruza icyayi muri centre. Ubu nibwo nakubonye neza, nibwo nabonye Brian bahoraga bavuga, nibwo nabonye Brian nashakaga kumenya. Brian, natunguwe na blague zawe zirenze, wirengagiza kurihirwa n'icyayi n'amandazi. Buriya naje hariya ndashaka no kugira icyo mfata, ahubwo nashakaga kubona uwo Brian bavuga. Gusa uburyo usetsamo ndetse ukakira buri wese nk'uwiyakira byanteye kwibaza byinshi. Muri make, humura nturi wenyine. Nubwo hari benshi batabigukundira, ariko njyewe ndi ku ruhande rwawe kandi wumve ko nifuza kugushyigikira muri byose. Nitwa Jane, ariko ku ishuri banyita Kabebe. Niga accounting mu wa kane. Brian, bye, kandi umbabarire ko nanditse byinshi kuko nashakaga kukubwira ibirenze ibi. Bonne nuit Brian. Ubwo narangije gusoma mfunze amaso biranga. Ubanza hari ari uko nari nahumirije cyane, numvaga hari atari ngiri gusoma message nabonaga kuri screen ya telefone yanjye. Ubwo nananiwe gusinzira, nkomeza gutekereza niba ibyo nsomye ari njye byagenewe cyangwa message yobye. Ariko agatima kakagarurwa n'uko nabonagaho izina Brian. Ubwo nakomeje gutekereza gusubiza, ari nako nibutsa amagambo Fie wa James yambwiye, numva nkomeje gutekereza byinshi cyane. Numvise wenda hari Kabebe abaye atameze nka Fie, ashobora kuba aje icyo gihembwe cyangwa akaba atiga ku kigo twigagaho. Narebye kugira icyo nsubiza, ariko numva birancanze, mpita nkora copy and paste kuri James ndohereza. Ubundi ndategereza, hashize akanya James ahita mpamagara. Ngiwe, hello bro. James, iyi message Imana imbabarire ibiturutse ahantu nketse. Ngiwe, ukietse hese bro? Nketse wa mwana mwiza waje kubitsa bag nkamureba ngaherayo. Ngiwe, nanjye sindabyemera neza niba ari we, gusa nabuze icyo nsubiza bro. James, bro, wasanga ari wo munsi wawe Imana yashatse kutangira kubona ibyishimo byo mu mutima. Wasanga ari umucunguzi uje gusanga kubwo kwicisha bugufi kwawe, ukemera ubuzima ubayemo akirengagiza byose. Ngiye, aha bro, erega buriya si benshi bakwishimira kubana n'umuntu nkanjye. James, ahubwo uhise unyibutsa Fie ko numvise ashaka kunyizamuraho. Ngiye, ngo akwizamuraho gute se kandi? Narabonye ari akana keza inyuma, buriya no ku mutima siko bire. James, ha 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 bro, by'inyuma ni mwiza pe, gusa ashobora kuba afite mukushi ku mutima. Nawe se umuntu watangiye kumbwira ngo ngendana n'abantu ba nta kigenda ngo njye menya ko mbarenzeho, ngo ntabwo ashaka ko ngo bagenzi be bamenya ko njya nzaho ngaho. Ewana ni byinshi, ni njye wamukubye nkamupfuka umunwa, naho ubundi yari kuvuga byinshi. Ngewe, ko numva ari hatari bro, wenda ni njyewe yakubuzaga simbizi. Ariko byo, niba umukunda uzagerageza ugabanye kuhaza, utazabura umwana ukunda. James, ahubwo bro, nibutse ko nsanga iwawe yanze kugusuhuza, usibye ko nuwaje mbere ye igihe nari ndi mu cyumba ntanamenye, ariko nza kubona uwo ari we. Nari nako ngiye tubiveho. Ahubwo bro, mbwira kweli nsubize no message? James, cyane rwose yisubize, kandi kuva kera kwandika ndakwizeye. Brian, animateraje dortoir sawa? Ubwo telefone yahise yikupa, ibyo ari byo byose twizire ko animatera atayifashe.
ubwo nahise ncana itara, mfata agapapuro n'agakaramu ndatuza gato, ubundi ntangira kwandika. Sinzi niba ino mesaje ari njye yari igenewe, gusa niba watwitiranyije njye nitwa Brian Ngabo. Sinzi niba ndota, gusa mesaje yawe nayisubiyemo inshuro zirenga eshanu. Ese kuko ni njye yagenewe? Kabebe, umukobwa usa nkawe, umunyamutuzo n'uburanga, ubwuzu n'inseko yawe bigutera kuba uri uw'ikirenga kuri njyewe. Sinumva impamvu waza unsanga mu gihe abandi bampunga, kuko iyi mesaje ni njye yari igenewe. Kabebe, nubwo wenda atari njye SMS yari igenewe, ariko reka ngushimire umutima mwiza wawe ndetse no kwicisha bugufi kwawe. Wanyeretse umunsi mwiza wa mbere nakubonyeho, ijoro ryiza. Ubwo namaze gusoma neza ibyo nari nanditse, ubundi byandika muri message nkanda send, nzimya itara, ndiyorosa ndaryama. Ariko nasinziriye bitinze kubera Kabebe na Fie, numvaga byancanze. Mbega numvaga byancanze, mbega birimo bimbyiganiramo. Nibazaga aho umutima ukomeye Kabebe yawukuye, nkongera gutekereza ibya Fie nkumva bihabanye n'ibye cyane. Ubwo sinzi igihe nasinziriye, mu gitondo nzinduka kare njya guteka icyayi, ntangira gucuruza. Bigize nka saa moya n'igice, nerekeza ku ishuri, ngera mu ishuri ntangira kwiga. Numvaga mfite umugambi ko icyo gihembwe noneho nzatsinda, bityo nta saha n'imwe napfushaga ubusa iyo nabaga ndi mu ishuri, kubera ko nabaga nzi ko ningeraho nitaga mu rugo nta mwanya wundi ndi bwongere kubona. Birumvikana ko kumbona mvuga cyangwa kumbona ndi mu zindi jokes bitabagaho, cyane ko n'ubundi nitinyaga, nkanga kuba hari uwo nshobora gutokoza agahita ambwira byinshi nk'ibyo Fie yambwiye. Ubwo ibyo bigatuma benshi banyibazaho cyane, nubwo njyewe ntacyo byabaga bimbwiye. Amasaha yo kujya ku meza muri refectoire yarageze, tujyayo. Nari ndi kumwe na James, ngeze kuri table yanjye mbona James ateruye ibiryo bye araza yicara kuri table yacu, dutangira kwirira. Ubwo kuko nari naramenyereye gusangira aho nanyuze hose, yaba kwa nyogokuru no kwa Sandra, iyo naryaga njyenyine numvaga bitamanuka neza. Ubwo tuba dutangiye gusangira njye na James, dutera na story nyinshi cyane. Abo twari kumwe ku meza bari batwawe, basekira mu matamatama ariko bakabura aho bahera ngo batuvugishe. Ubwo twakomeje kurya, ndetse abo twari kumwe bararangiza bakomeza kwiyicarira bumva story zacu. Hashize umwanya mbona Fie arahageze yirakaje cyane, numva nikanzemo ariko nihagararaho ndakomeza ndirira. Ubwo Fie yaje avugira hejuru cyane, Fie, James, ibyo noneho wagiyemo ni ibiki? Uzi igihe nagushakiye? James, ariko babe, wowe uza nta no gusuhuza abantu ukaza ubaza ibyo? Fie, umva yewe, nari busuhuze ndese? James, none se nta bantu ubona hano? Fie, ndababona ariko si ngombwa kubasuhuza kuko atari bo nashakaga. James, ngewe se kunshaka ntabwo ndi umuntu nkabo? Ubwo numvise bakomeje gusa n'abatongana, mpitamo kubwira James tukava aho hantu, badakomeza kwiteza abari aho hafi. Ariko James arabyanga. Rimwe na rimwe hari igihe James yajyaga afunga umutwe, cyane cyane ku muntu wamubwiraga ibyiyumviro bidafite karite, niba ariko nabivuga. Ubwo Fie yahise avuga, Fie, James, wanze kuza ngo nkubwire icyo nagushakiraga kubera uwo ngo ni Brian? Ubwo nahise ninginga James cyane ngo agende yumve icyo Fie amubwira. Nubwo nari mbabaye ariko numvaga uko biri kose ari njye uri kubabuza umutuzo. Ubwo James ahaguruka atabishaka, Fie ajya imbere baragenda. Ubwo abari aho bose barijijishije banyereka ko batabibonye, ariko mu by'ukuri byose bari babibonye. Ubwo twarangije kurya ndasohoka, nkigera ku muryango mba mbonye Kabebe ahagaze hirya y'aho twasohokeraga tuva muri refectoire. Numva umutima mvuyemo, nibwo nabonye agaciro namuhaga. Ubwo kuko numvaga kujya kumuvugisha binkomereye, nahise ntangira kureba uko ntanyura aho yari ari, nkamanuka hirya gato, ariko biba iby'ubusa. Nongera kurebayo ahita ndembuza, nirebeshwa inyuma ngira ngo sinjye, nitunga intoki mbona arandembuje nanone. Ubwo ntangira kugenda ariko numvaga ikirenge kitavaho kiri,
mugezeho mureba mu maso ndaruca ndarumira. Kabebe, Brian bit, njyewe ni byiza kabebe, kabebe, none se ko wari unyirengagije aka kanya uranyibagiwe? Njyewe, oya, ahubwo nuko ntari nakubonye. Kabebe araseka, ariko we, Brian, waretse kumbeshya koko? Uzi ko twahuje amaso tukarebana? Ubwo numvise nsinzwe kandi nabonaga ukuntu umwana Imana yihereye umutuzo udasanzwe yabivugaga afite intimba ku mutima, imbamutima zizamuka. Njyewe, basi mbabarira, nari nkubeshye gusa nanjye sinjye numvaga kugusanga hariya nkakuvugisha bishobora kuba byakubangamira, mpitamo kuba nigendeye. Kabebe yahise ahinduka, mbona asa n'ubabaye cyane bigaragara ndetse atangira kuvugana gahinda. Kabebe, Brian, mbabarira, ibyo nakubwiye byari bindimo. Numvaga nshaka kubana nawe mu buzima ubwo ari bwo bwose kandi narabigusabye, sinibeshye, ni wowe nahaye iriya message. Nubwo utansubije indi naguhaye, ariko mbabarira, mbabarira ubyanjye, ariko wemere ukuri kwanjye. Ubwo nongeye kureba mu maso ya Kabebe, ntangira kwireba, numvaga umwana mwiza nka we atatambuka ngo azavugisha umuntu nkanjye wari warasize inkuru mu kigo. Ubwo byose nabibonaga neza, mbona abantu bose banyuraga aho hantu batwitegereza cyane. Ubwo mba ndateruye ngo mbwire Kabebe. Muri ako kanya mbona nanone Fiye waziragaho nabaga nibereye adusanzaho. Fiye, Kabebe, Kabebe, shanguye no nkubwire, rekana n'ubu. Ubwo yahise amukurura vuba vuba, Kabebe agenda asubiza amaso inyuma andeba, nanjye mureba mpaka arenze. James niwe wankuye mu isoni, abansanzaho nari mpagaze ari kumwe na Pati ndetse na Jules, bari bamaze kuza ku kanya. Ndabasuhuza nk'abantu nari nkumbuye cyane, ako kanya baba barasonye, dusubira buri wese muri klase ye. Saa kumi zageze njya kureba James ngo musezere, ampa gahunda kwaza kumpamagara tugapanga akantu. Ndamusezera ubundi nyuraho ba Pati, dusohoka ikigo twerekeza iwanjye kuko ngo bari bahakumbuye. Tugezeyo ndafungura, batangira kunserereza ngo Bill Gates ibintu nk'ibyo nyine, ngo narungutse, ari nako bambwiraga ko ibintu bimeze neza. Numva nanjye ngize kuhaje. Ubwo twakomeje kwiganirira ndetse nakira n'abakiriya, bari bamaze kuba benshi. Ibintu byatangaje Pati na James, byageze nka saa tatu ndabaherekeza ngarukaho nitaga mu rugo. Nkihagera numva telefoni isona, nyifashe nsanga ni James, mpita nyitaba nihuse. Njyewe, hello bro. James, umva bro, ubu ndihishe nyine ngo tuvugane, ariko nashakaga kukubwira uze gukora isuku neza. Ndashaka gukorera surprise Fiye, ejo afite birthday, tuzaza aho ngaho rero kuko ngo hari match. Ubwo mu gihe abandi banyeshuri bazaba bagiye kureba match, twe tuzahita twiyizira. Wabona ugize n'amahirwe Kabebe nawe akaza, rero umbwirire Pati na Jules batazabura, kandi utekereze nk'umuntu mukuru ibyo twazafata ubigure, nzayakwishyura ejo. Bro, ariko Fiye nibitamubera surprise y'ibyishimo bizamuviramo guseba. Brian na James baravugana kuri telefone, bemeranya ahagombaga kubera ibirori by'isabukuru ya Fiye. Njyewe, none se bro, kubizi Fiye yanga hano kandi nanjye ukaba ubizi ko atanyishimira, urumva udashaka kubihiriza umwana w'abandi kweli? James, yabikunda atabikunda, yabyemera atabyemera, agomba kuzaho. Njyewe, none se waretse tukabishyira kwa Pati ko wenda ho nta kibazo? Njye rwose nakwihangana sinzi. James, oya bro, nanjye rega nabitekerejeho, wowe bikore gutyo, sibyo? Njyewe, okay, nta kibazo, ariko mfite impungenge. James, wigira impungenge bro, uzabona ukuri. Njyewe, yap, ndabikora noneho bro. James, okay, rero kuhaje. Njyewe, merci my brother. Ubwo nakuyeho phone mpita mpamagara ba Jules mbaha gahunda neza, ndangije ntangira gukora gasuku nk'uko James yarabimbwiye, kuko mu gitondo ntari buze kubona umwanya kubera gucuruza. Ubwo narakorobye birumvikana, ndangije mfura byose nyine nk'umuntu witeguye abantu badasanzwe. Ndangije managura intebe, byose birangiye, ibisigaye mbona nzabikorejo nkiva ku ishuri saa sita, kuko iyo habaga hari match après midi
cyajyaga muri class, ubwo mpita nerekera mu mashuka ndiyorosa neza mba ndasinziriye. Nakangutse hakiri kare cyane nka saa kumi, ndabyuka nteka icyayi gihiye, wa musore w'amandazi na capati abangezeho, unzanira amata nawe abarahageze ndabyakira ndanabyishyura, ubundi nshaho njya kugura ibyo dukoresha muri anniversaire ya fille natinyaga kubi. Ubwo nahise nihuta ngura fanta nk'ikinyobwa rusange, ngura na primus za zindi nini bita mubimba kuko nizo James yakundaga, ngura na gato ntoya ariko kwari ukwihagararaho kubera fiye nari niyiziye, yaba ari undi wenda nari kugura nka keke cyangwa ikirindazi kinini kubera ubuzima bw'ishuri twari tubayemo. Nkimara kubigura byose nahise nshakuntwaza kuko byari byinshi, ngarukaho nitaga mu rugo mfungura gato, isaha zo kujya ku ishuri zigeze mpita ngenda. Nagezeyo nkomeza gusoma cyane ariko nakubita agatima kuri gahunda ya James umutima ukandya. Saa yine tugiye muri pause, James yari yageze ku muryango wa klasi yacu we na Pati tujya hahandi kuri basket. James atangira kumbaza uko nabigenje, nanjye mubwira byose uko bimeze, ahita nkora mu ntoki anshimira. James, bro, urakuze bihagije, no mu bukwe bwanjye ni wowe uzankorera budget. Twese twahise dusekira rimwe, gusa nanga kumubwira ko mfite ubwoba bwa fiye kuko nzi ko n'ubundi ntacyo byari buhindure kuri gahunda yari yapanze. Pati: James, none se twebwe turabaho dute bro? James: kubijyanye n'iki se Pati? Pati: umva yewe, n'abana nyine. James: isi n'ibiyuzuye n'ibiremwa by'Imana, amahitamo n'ayawe. Pati: bro, nge nitinyira indobo, hari umwana wigeze kuyintera twiga muri Tronkome, erega nyambara mu mugongo nzenguruka ikigo cyose. Twahise dusekera icyarimwe. James: bro, ubwo wagiye nabi, ntabwo uzi ko iyo uri mu kibuga udapfa gushota uko wiboneye mu izamu, nyine uritonda ugatera mu nguni yo hepfo, byakwanga ugatera mu ya ruguru, byose iyo byanze ucenga ba defenseur bose ugasigarana na gardien, ubwo nyine nawe urabyumva haba hasigaye kumvikana. But eh bro, ko numva mu rukundo urenze, kuko nibutse ko uwo mwana kugira ngo tumuvugishe twatondaga umurongo. James ahita aseka, nyine ubwo ikibuga cyari cyuzuye, wagiye ubigenze nka Brian se bro? Pati: eh, ngo iki, ngo Brian? James: yego nyine, Brian kwituriza kwe kwamuhaye umwana w'imico myiza. Ngewe: ariko bro, wagiye ureka kunteza umukoshi wa mu gitondo, uragira ngo nishyire mu myanya ntarimo? James: nta gisigaye nyamara, nushaka utangire ugorore umuhogo umubwire ko mukunda. Ngewe: eh oya bro, uriya mwana w'umukobwa ntabwo ari urukundo rumugenza, ahubwo ashaka ko tujya twiganirira gutya bisanzwe, nkamubera bro na wakambera sister. James: ariko wenda byanashoboka, ariko witonze ukanarikocora ntibyabuza sister kuba sister cyangwa bro kuba bro. Ngewe: itonde muvandi, ngewe ndiyizi kandi nzakomeza ntegereze kugeza kuri level nanjye nzumva niyumvamo ko nkwiye gukundwa, naho ubu ndacyari under love. But eh, ngewe mwangurishije kabisa, ariko ndumva icyampa Imana nanjye nkazisanga muri ibyo biganiro. Ngewe mpita nseka, jya wishinga ibikabyo bya James, ari kunyingingira kwizamura ku mwana w'abandi kandi niyizi. James: ariko Pati, nuko utazi uwo mwana ngo wifuza kubera Brian sister, sha wahita umbwira? Pati: eh, ubugamiza te bro, ariko rata Brian, wihubuka man, utazaba nkanjye. Ngewe: yego rata Pati, wowe imbere urahabona. Ubwo bahise basona dusubira muri klase, ntibyatinze amasaha yo gutaha barageze, negura ibikayi natwaraga mu ntoki ndabikikira njya kureba James. Ngezeyo nsanga ari kumwe na fiye mpita nibwiriza ndakata, ngeze imbere numva James arampamagaye ndahindukira ahita ndemboza. Mu gihe nkigenda mbona fiye ahise yizunguza acaho, ndakomeza ngeze kuri James ntangira kumutonganya. Ngewe: ariko bro, igihe wabereye ntiwari wamenya ko fiye wawe atakwemera kuvugana nanjye?
James yamaze nashaka aziyahura. Njyewe, bro, nyamara uri kwangiza urukundo. James, hanyuma ubwo ngashyigikira iki? Njyewe, ugashyigikira ugushaka k'umukobwa ukunda kandi nawe agukunda. James, bro, ko numva ndi mu kigeragezo kiryana. Njyewe, bro, biba ubwa mbere n'ubwa nyuma ubabaza fiye kubera njyewe. Nanjye ndi mukuru, nzajya niyumanganya igihe nzajya mbona muri kumwe, nzajya nibwiriza mbikore nk'uko nari ngiye kubikora mu kanya. James, bro, ntacyo byose ndabibona uyu munsi, si byo se? Njyewe, nibyo, ahubwo reka njye gutegura. Ubwo nimujya kuza urama ka message. James, thank you my bro, ndakwemera. Njyewe, nanjye ndakwemera cyane brother. Ubwo nahisemo sezera ncaho. Ngeze inyuma ya gate nsanga ba Jile bantegereje turatahana. Bahageze kuri geto yabo twumvikana ko bari buze mbere bakamfasha kwakira abashyitsi. Ubwo narakomeje ngeraho nitaga iwanjye nkuramo uniforme ndeba mu myenda nari mfite yose mbura icyo nambara ngo nanjye nze kwihagararaho. Ibintu byari bimbayeho bwa mbere kuko ubusanzwe ntajyaga nijena, ariko fiye uri hariya niwe wanteraga uwo mutima. Ubwo nakomeje kureba mbona kamwe mu gapantaro nakundaga Sandra yari yaranguriye kanamuhenze umunsi tureba n'indirimbo ya KGB akabona uwo bita Skizi ayambaye akiyemeza kuzangurira isa nayo. Yewe, aranabikora ayimpa ngiye mu wa gatatu muri Troncon. Ubwo nahise nyambara ndeba n'agapira ka Lacoste k'umutuku nari nararanguye ngo nzakagurishe, nambara n'udukweto ubundi ntangira gutegura vuba vuba. Hashize akanya mbona Patino Jules baraje nabo bambaye neza cyane batangira kumfasha. Bigeze nka saa cyenda mbona message ya James mfungura vuba nsanga yanditse ngo bro turaje mu kanya, ariko uratungurwa. Ubwo James yambwiye ibyo gutungurwa numva ni icyemezo, ariko nihagararaho nkomeza gutegura na ba Jules. Turangije ba Jules bajya muri chambre ngo baze kuza gutungura na yewe. Muri ako kanya nahise numva abantu bavugira hanze kuko nari nakinze, ndagenda mpita nkingura nkubise amaso abo nahasanze, noneho numva mind irayobye ariko mpita nigarura. Nasanze James yambaye akajenzi keza n'agashati gato, mbona fiye na kabebe n'abandi bakobwa babiri bambaye udukanzu twiza cyane kuko n'ubundi iyo twagiraga match ku kigo nibwo style zose zambarwaga kugira ngo tujye kwemeza ibindi bigo twari twegeranye. Ubwo natangiye kubasuhuza ariko nkabona fiye yabananiye ngo ntiyinjiramo, ndabegera ndabasuhuza. Fiye we yanga no kunsuhuza. Nasoreje kuri kabebe mbona rampobeye. Nari meze nk'uri kurota mu by'ukuri, ubanza ari we mwana w'umukobwa wampobeye bwa mbere. Ubwo mbaha karibu barinjira, fiye asigarana n'undi mukobwa umwe hanze amwinginga ngo yinjire. Ubwo abo twinjiranye nabahaye ibyicaro, njye na James duhita tujyana muri chambre asanga yo bapati. James, bro, njuriya mukobwa ngiye kumukorera akantu. Njyewe, bro, tuza kandi nakwinginze kutamuzana hano, uziko abyanga urangura tsimbarara. James, okay, tuza bro, uraza kubyibonera. Twasubiye muri salo dusanga fiye na wa mukobwa bari basigaranye noneho binjiye, ariko yazinze isura abaravuze cyane nta no kwitangira. Fiye, ariko hano hantu murumva hahumura hatera? Ubwo umwana wari wegeranye na kabebe yahise avuga ati sha, ndi kumva hahumura neza, nuko amasambusa ari kuntera inzara. Ubwo twasetse gato. Fiye, yego ko njye ndumva hampumurira nabi, ubundi aha hantu njye simpakunda, simpakunda rwose ndumva na. Ubwo abandi bana bari aho bagize isoni nanjye ndabibona. James ahita azinga isura nawe. Kabebe we nabonye amarira muzenga mu maso mu gihe njye nari nabuze uko nifata. James ahita amfata na none tujya mu cyumba. James, bro, noneho bingeza aha. Yahise afata primus imwe ayinywa nk'amazi arangije. James, kizemo kamwe, ubu ngiye kumubwiza ukuri kose kundimo.
ubwo nashatse kumubuza ariko aranyiyaka, ahita aterura gato arasohoka, natwe tumujya inyuma. Tugezeyo dutangira kuririmba Happy Birthday to Fee. Fee atangira gusakuza bya hatari bisa nk'ibimurenze, twatwana twiza nkawe natwo turadufasha turaririmba, keretse Kabebe wari watuje cyane ndetse yipfutse ku munwa. Birangiye Fee azimya buje, Jules na Pati baricara, nanjye ntangira kubabaza icyo bafata, soreza kuri Kabebe n'akajwi gato arambwira. Kabebe: Brian, wikwigora, nzanira iyo ukunda. Njyewe: ihangana umbwire humura, sibyo? Kabebe: Brian, fanta ubona hafi, nta kibazo, sinakwanga icyo mpaye. Ubwo nahise ngenda mbazanira amafanta bari bantumye, soreza kuri ba Jules kuri za mubimba nyine nk'abantu b'abagabo. Buri wese amaze gusoma nka kabiri, James ahita ahaguruka. James mu ijambo ry'isabukuru ya Fee yakoresheje amagambo akarishye, ashyira akadomo ku rukundo rwabo. James: mbanje gushimira buri umwe wese wagize uruhare muri iki gikorwa cyo kwifuriza Fee umunsi mwiza we w'amavuko. By'umwihariko ndagira ngo nshimire ma bro mfata nka mukuru wanjye Brian, ndetse na Jules na Pati, inshuti zanjye zikomeye. Ndashimira kandi cyane inshuti za Fee, Kabebe, Jalia ndetse na Afsa, bitanze bakamuherekeza nubwo batari bazi ko ibi biri bube. Mu by'ukuri Fee ni umukobwa nakunze nkimubona kubw'uburanga ndetse n'ubwitonzi yanyeretse uwo munsi. Uko narushagaho kumwegera ni nako nabonaga byinshi bitandukanye kuri we. Kugeza uyu munsi nasanze amahitamo yanjye agomba kugarukiraho, kugira ngo azajye ahora yibuka ko kuvuka ku muntu ari ibya buri wese, kandi kutishimira ari umuntu nkawe ndetse yavutse kimwe nkawe. Nubwo ntakunze cyane ariko nakugira inama, igihe cyose wumva ko uri mu buzima bwiza, rimwe uzagerageze kubaho utitaye kuri we ukusa naho uvuka. Uzazirikane ko umutima ukunda ushingira kuri byinshi, kandi gukundwa nkawe bizava mu mateka yawe no mu mutima wawe. Uyu Brian n'ibyo byose wigizayo nibyo byari kudufasha mu mateka y'urukundo rwacu. Niyo mpamvu nshyize pwe ku rugendo rw'urukundo nari naratangiye nawe. Nubwo nzi ko bitazabaho ariko wenda nta wamenya uzabona undi gukunda uhwanye n'ibyifuzo byawe byuzuye kwibona no kwikuza. Ubwo Fee kwihangana byaranze abarahagurutse aza yihuta abafashe James amwumiraho ari nako arira cyane. Ubwo hashize akanya twese tubahanze amaso, Fee aramurekura ahita ahagurutsa Afsa bari bicaranye amukurura barasohoka. Ubwo twabari basigayemo turumirwa duceceka gato hashize akanya. James: brothers and sisters, mumbabarire kubimaze kuba, nanjye mpisemo kuvuga ibindimo. Njyewe: bro, ntabwo byari bikwiye ku munsi nk'uyu w'amavuko. James: ukuri ni ukuri, kandi kuri uyu munsi yavutse ho sinatuma yizihiza imyaka 19 amaze nta bumuntu afite. Nagende yitekerezeho ku yindi sabukuru ye azaba yujuje umwaka umwe ahindutse. Pati: ariko ubundi yagiye yitonda nka Kabebe na Jali. Ubwo niho bahereye bavuga, kuko basaga nkaho bafite isoni za mugenzi wabo wari umaze gutibaba aho hantu. Jali: sha, ntiwamuvuga nabi kuko ni mugenzi wacu, ariko natwe buri gihe twatungurwaga n'ibyo yatubwiraga kuri Brian na bro mugendana. Gusa njyewe uyu munsi nibwo nasanze uwo Brian yavugaga n'aba basore mugendana batandukanye cyane n'abo nabonye hano. James: yap, nibyo Jali. Ese Fee yaba ankunda ate atankundiye abanjye? Nagende abanze amenye urukundo urwo ari rwo, narangiza kurubona azashaka undi. James: ubwo twahise duhindura topic tuva mu bya Fee twiganirira ibindi, ndetse tujya no muri blague aho ndi na James murabizi. Ubwo nageragaho ngakubita akajisho Kabebe ngaherayo, nagira amahirwe nawe ngasanga ndeba tukamwenyura ariko agahita areba hasi. Ubwo twakomeje kuzitera hashize akanya nongeye kureba Kabebe mbona ahise ahaguruka araza yicara iruhande rwanjye ku ntebe yari ihari. Sinzi aho imbaraga zavuye mba ndatangiye. Njyewe: Kabebe bitese,
kabibi bra ni byiza sha nyine nuko dusebeye wanyu ariko mutubabarire si byatwese ngewe yo humura rata nta kibazo sibyo nubwo abo mwagatukisha bose ariko wowe humura nturi muri bose uri umwihariko kabibi eh bra uzi ikinyarwanda narumiwe ngewe koko kabibi uzi ya message wanyandikiye mana yanjye ngewe si cyane nukubera imana wenda kuba waraje niyo mpamvu imana nabyo yabimpaye kabibi yo ego chambre gusa nge mu izina rya fiye musabye imbabazi kandi unyingingire na James ababarire fiye mbijeje ko azahinduka ngewe kabe humura nanjye ntacyo ntari bukore James ndabizi ni umuntu wanjye kandi aranyumva ngewe gusa wambaye neza cyane kabibi oh kuko ngewe cyane ahubwo kabibi merci kandi nawe n'ukuri urakeye ubwo yarabivuze nshaka kwireba ariko ndihangana buriya yari afite impamvu yarabivuze nanga kubitindaho tukiraho twumva sinzukomanga ubwo wabutangira kwica kabibi na jaria cyane James mbona nta kintu yari yitayeho ubwo mpita mpaguruka ndagenda mfungura gato akarido ndarunguruka oh my god nasanze ari animatrice na animateur bari bahagaze hanze bategereje ko mfungura ubwo nahise mbona kwa amazi atakiri ya yandi ndagaruka ngira ba kabibi uko bimeze nibwo nabonye ko ubwoba bubaho ubwo bakomeje gukomanga ndetse banavuga ko babizi neza ko harimo abanyeshuri ngo nitudakingura baraza na polisi n'ibindi nk'ibyo murabyumva natwe twigira inama y'icyo twakora ariko bikomeza kuducanga James guys nubundi kama mbaye baje hano babimenye byose ngiye gusohoka mbajijishe wenda bagire ngo ni nge wari urimo ngenyine ngewe ahubwo reka nsohoka ari nge wenda wasanga atari cyo banashaka ubwo nahise nsohoka ngeze hanze mpita mfunga animateur nikusha wowe ngo usigaye wiha gutorokesha abanyeshuri ukabazana hano ngewe reka ntibibaho ibyo se byabaye hehe animateur ngo iki ushaka guhakana se ngewe ahubwo nari ngiye kwirebera match ibyo muvuga ntabwo mbizi animatrice si wowe witwa Brian ngewe ni ngewe animatrice hano si gucururiza se ngewe yego animatrice none se urumva tukubeshya ngewe ntabwo mumbeshya ariko murambeshyira sinza n'abanyeshuri hano animateur kandi ibyo wigira mu kanya uraza kutwinginga udusaba imbabazi ahubwo babwire basohoke tugende kuko twarangije no kubirukana ngewe none se ndabwira abatarimo animatrice none se ushatse kuvuga ko Jane na Jali abatari hano ngewe ababo nta nabo nzi kabisa animatrice kuko ngo ntabuzi kandi bari hano ngewe erega abantu bose baza hano siko nza amazina yabo wenda baje mu bandi bakiriya kare ariko bagiye animateur ubyanze ku neza tugiye kugukinguza ku ngufu ngewe niba mubona bikwiye mu bikore gusa nzi ko nta munyeshuri uri hano cururiza animatrice yahise afata telefone umutima utangira gutera usiganwa numva wenda kumvamo ntangira kubira ibyuya ariko nihagararaho ubwo mbona rongeye ayisubije mu mufuka ndiruhutsa gake animateur ngaho dukurikire uraza kubona ikipe kina nayo ubwo nahise mbajya inyuma turagenda mbona twerekeza mu kigo tugiye kuhagera duhurira n'ikipe y'abanyeshuri ubanza bari bavuye mu kabari uko biri kose kuko twabonaga basinze bigaragara batubonye buri wese acukwe animateur na animatrice batangira gukurikira umwe ku wundi mbona nsigaye ngenyine mpita nkata nsubira inyuma niruka ngira hahandi nacururizaga bandafunguye bansamira hejuru mpita mbabwira uko bigenze kabebe na jariye bari batangiye kurira ndabahumuriza bona James bahita basohoka berekeza kuri match nanjye na ba pati dusigaraho Jules Brian ndemeye kabisa urarenze buriya iyo bakingura abana b'abandi bari kubigenza bate kwele ngewe wakubwira ubwoba nari mfite pati ewana natwe twari twafunze umwuka sana gusa Imana ishimwe ubwo birangiye
ubwo twakomeje kuganira bajile bisubirira muri chambre kuba banywa za mubimba zari zasigaye nanjye ntangira gucuruza nk'ibisanzwe amasaha akuze ndabaherekeza ndagaruka numvaga naniwe mpita ndyama ubwo nakomeje gutekereza byinshi kuri fiye rimwe nkishinja ko ari njye waba wateye byose nkumva binkozeho nkomeza gutekereza cyane ariko icyanzagamo cyane nanone ni kabebe kuko nafungaga maso nkabona isura ye nakwibuka amagambo twavuganye nkumva binteye umuneza ubwo nashidutse nasinziriye nkangutse mbona burakije ndebye ku isaha nsangana isaa 9 mu kureba neza muri telefone nsanga hari message ntasoma bita mfungura vuba vuba mbona ni nimero ya kabebe numva ndikanze yari yanditse ngo Brian ndagushimira ku butwari bwawe wemeye kubeshya ari tukugirira gusa twageze mu kigo dusanga ibintu byabaye ibindi fiye yadutanze nyine aduteza master baraduhamagara ngo tujye muri biro ye aradukanga ndetse na fiye aza kudushinja ubu batwandikiye gutaha tukajya kuzana ababyeyi gusa kuri njye simbyicuza kuko nubundi niyo bantu n'ababyeyi babatisimo kubera naje wawe nabazana bone nwe Brian wacu guys noneho numvise mbabaye cyane ntangira kwibuka byose numva biranzonze bita mfungura n'indi message nabonaga nsanga ni James yo yavugaga ngo bro amahirwe ntiyabikunze fiye ngo yihimuye adutanga kwa master none nyine twabyemeje no kuzana dadi gusa nibakubaza uzacishe make hari giye batugirira imbabazi ubwo narahangayitse ntangira kwicuza ibyamva he najya he burinda bunkeraho ariko ndirengagiza nshinga iryinyo kurindi ndabyuka nteka icyayi ntangira gucuruza bigeze saa moya n'igice njya ku ishuri ninjira neza nasanza ni matera ntegereje ahita njyana kwa master ninjiramo abaramubwiye animateur uyu niwe Brian hahandi ya case y'abana batatu yabereye master urakoze sha niko wowe harya ngo witwa Brian njyewe yego rwose master si wowe waje no kwiga ukerewe njyewe yego rwose ni njyewe master nubundi nabona gusa nikirarasha ugomba gutaha njyewe mumbabarire master rwose nukuri ndasaba imbabazi master ngo bakubabarire ahubwo wintinza akira nawe lettre yawe ujye kuzana umubyeyi haryo utuyesha njyewe ntuye nahanya kubahwa master ariko mumbabarire nukuri ntabwo nzongera ubwo nakomeje kwinginga ariko bibi by'ubusa ngo kuko nta gihe yari afite ngo yari agiye gucyura James Jalia na Kabebe kuko ku ishuri iyo bakwirukanaga master yarakwicyuriraga mpaka mu rugo akaguhereza ababyeyi bawe ubwo master yahise ahaguruka nanjye ndasohoka ngira ngo mvugane na ba James ariko ntibyakunda bahita binjira mu modoka irahaguruka nyikurikiza amaso mpaka barenze nanjye ndikubura ndataha nageze aho nitaga mu rugo nkomeza gutekereza byinshi ku byari bimaze kuba ariko namwe murabyumva ntacyo nari burenzeho usibye gutuza ngasaba ingabire yo kwihangana ubwo nahise mfungura kantine ntangira gucuruza ibyo nakoraga byose nageragezaga kwiyibagiza ibyari bitubayeho burya mu gihe nk'ibi ntabwo ukwiye guheranwa n'ibitekerezo kuko bituma ntacyo wimarira ahubwo bishobora kukuviramo kuburya intama n'ibyuma ubwo umunsi wose naho maze ncuruza yewe njya no kurangura nkomeza kwishyira mu mutuzo nanashakisha ngo niba nkomeje kwiga nzabona icyo nishyura ubwo byageze nka saa 10 gutyo mbona James arampamagaye nitaba vuba vuba njyewe yes bro James Brian nageze mu rugo bro njyewe ngo bimeze bitese James ewana nyine ntakunda umusaza yabigenza namubwije ukuri nyine arantuka birarangira ntakundi ariko numvise yahamagaye master amubwira kwejo azanzana nyine bakarangiza ikibazo cyanjye njyewe none se bro wabonye master yarabikabije cyane cyangwa wabonye atari cyane James birakaze bro none se ko twagiye nta uvuga ariko uko biri kose bizarangira tu ejo ninza nyine tuzareba uko bizagenda
Jye pole bro, reka dutegereze uko bizagenda. James, sawa rero reka mbe nkuretse. Jye sawa bro, ubwo nakuyeho telefone, Jules na Pati bahita binjira. Jules, muvandi, ngo babirukanyira? Jyewe, iyo ni inkuru ishaje. Pati, uzi ko twabyumvise mu makuru mu kanya tugiye kuva mu kigo? Jyewe, bro, nuko byagenze nyine. Jules, mwihangane kabisa, nta gihe bitazaba. Pati, ariko Brian, buriya nitwe dutahiwe njye na Jules tu.